Narise wa Jules. Akunda kukwita kai kazi na kitari ya Alice. My pretty queen Alice. Yo? My pretty queen Alice. Okay, ukamwita ngo iki? Jules. Ni zindi comments bamwe bavuga. Ngo ntabwo bizaramba nawe urabazi. Yaraje aranyandikira Alice kwa ko nari mu vixen bwa mbere. Yego. Ku arambya ama videos yo mu Rwanda yarimo. Nizera ko urukundo rushobora byose. Ikintu waba ukora ni waba ugikunda ariko iyo haje umuntu ukunda hari iyo kimusimbuza yakujya umwereka urukundo rumukunda ikindi musaba nuko agomba gukomeza kunkunda nkuko abikora kandi ntibizigere bigabanuka cyangwa bisubira inyuma ya kimenye na Muyango. Okay, kimenye na Muyango. Ten to ten TV au na bi ndetse na jaja umukamezi wakamejeje rukumbi mu mugi wa Kigali uyu munsi nago ndi buvuga ibintu byinshi cyane reka nakire umutumirwa wacu Arise wa Jire bivuze neza yeah cyangwa harandi mazina yihariye mufite Arise wa Jire akunda kukwita kai kazi na kitari Arise my pretty queen Arise. Yo? My pretty queen Alice. Okay, ukamwita ngo iki? Jules. Umuna kwita umwami kazi, just ukamwita Jules ngaho ari umuja cyangwa oh yeah, na biterwa biterwa. Naga ari kuvuga ngo nje warumva bine isenye kuvuga ngo. Kuba navuga andi mazina Jules numva ari byiza kubimyita kandi nawe arabikunda. Okay. Tuguhaye ikaze by the way wambaye neza. Mabara meza, makeup nziza. Ndakeka nawe waragiye mu buzima bwo kuba mu modo nkuko jira ari yo mu modo. Menya arasanzwe ndiwe. Ariko nyuma yaho byarushijeho. Ya byarushijeho. Rwose urasa neza ngira ngo abareba amashusho y'abamodo hari ahantu bahita gukarasa ukuntu. Ariko reka twe kuhatinda. Uyu munsi ubuzima bumeze gute ko waje wenyine Jire yaho nanga abantu bari buze kumukwishyuza abantu bari buze kunyishyuza Jire rero bihangane nago byaye ngombwa ko tuzana hari ibintu yasigaye yego nago bya kuguye kuza wenyine oh ya byangoye biragoye kumenye kujyana hano n'umuntu ende nakabwira uyu munsi uragenda yo ntago naboneka yego hari abantu barebye ikiganiro cyanyu ku Simba TV naho natwe twababonye kifuza ko twabatumira abakunda uko we na Jure mubanye like ukuri kwinshi kwisanzura nibindi bitandukanye mwaba mwarabashe gusoma comment we na Jure muri kumwe za cyaki kiganze cyo ku Simba TV yego twarazisomye eh abantu benshi batwifuriza imigisha muraberanye muzabane n'izindi message n'izindi comments bamwe bavuga ngo ntabwo bizaramba nawe urabazi nyine comment imbi nago zahura kuki abantu batizeye ko bizaramba kandi ngiyewe hari abandi nzi like bahore ku WhatsApp group namwe murahari barambanye n'ubwo akaba afitanye n'abana ubwo nibyo bishyize mu mitwe yawe ariko ngiye si cyo nishyize mu mutwe icyo nzi nuko tuzarambana cyangwa nuko hari imvugo yigira uti bagufite babyumva nabo bashaka kubyumva ariyo mpamvu batifuza kumurambana yeah awenda tuguhaye ikaze rero yambaye neza kuva ku rukweto kuzamura kugera ku musatsi she's a beautiful girl yakwa ngo queen ariko nago mfite uburenganzira ni queen wa Jire ariko none kuva ku muntu ari mwiza ndakeka nacyakiba kibirimo umunsi wa mbere uri kuri Instagram niko muri story yanyu byari mwatubwiye ko ariho mwahuriye Jira kubwira ko yifuza ko mujya beyond mukarenga gukunda amafoto gukomentinga niki niki wabyakiriye ute nago ukeje nige nta kintu nigeze mbitekereza ko kanye kuko yahise amperezana imiho tutatu dutangiye kuvugana kuri WhatsApp ego ibyo nabo nagiye kubitekereza kwese tutangiye kuvugana nago wumvishe kare babahungu bitwaza stati bafite kuba bari hanze y'u Rwanda ahari amikoro wenda ruta yacu ahari lifestyle nziza kurusha yacu ahari umuco utanga ubwisanzwe kuruta uwacu wabuhuye nawe oya nago nigeze ntekereza gutyo kubera iki niriye ejo nyine wagize rituma Jire ahita bumuntu uri unique muri ako kanya
nuko Jules azavuga icyo ashaka. Nagari wa muntu wanza guca ku ruhande yaraje aranyandikira ari se kwa ko nari umu vixen bwa mbere. Yego. Ku arambya ama video yose mu Rwanda yarimo. Aranje tambira yahise anyandikira nimero zi arambya uze kunyandikira kuri WhatsApp. Yego. Nahise mwandikira turavugana. Urumva ntagari wa muntu utinze ibintu ashaka ahita avuga icyo ashaka. Yasanze rero nawe uri tayari. Eh cyane. Ubwo ntago ari muri babakobwa bavugaga ko bakoma gukunda umuntu mu diaspora cyangwa na amahirwe wigiriye. Oya shan na amahirwe nigiye niko navuga nago byari bindimo gukunda no mu diaspora. Yego. Ubwo buzima bwo kuba umu video vixen bwa mbere wari ubayemo no kuba winjiye mu buzima bwo gukundana n'umuntu uri kure. Kure cyane ariko si mu Bugande ngo watega bisi yumva sina mu Burundi ngo watuma yo muvandimwe basi ugiye Bujumbura katusuza n'abantu ba Bujumbura nabonye abantu ba Burundi barabakunze cyane katubasuhuze wabihuje ute muri ako kanya ya ukuna bihuje icya mbere nizera ko urukundo rushobora byose ikintu waba ukora niyo waba ugikunda ariko iyo haje umuntu ukunda hari iyo kimusimbuza yakujya umwereka urukundo rumukunda kuko ntago nari gukomeza kujya muri video natangiye no gukundana na Jules actually je n'umuhungu fu ntago rero byari kuva mu rwose kubona bankuraho kubona bagira ute abayumva ko ugomba kuba wenyine yego umugabo ni atari kweli ariko niko abagabo bamera by the way ariko ni byiza ni byiza nyine kandi ngo n'abagore cyangwa abakobwa bakunda umuntu bafuhira nibyo eh iyo jira gufuhira nago wumva ko yakubujije liberté oya nago byumva gutyo numva ko abashaka kundinda abashaka ko ankomeza akangumisha ndu yego niki Jules yaje yihariye nka Jules abahungu bo mu Rwanda batafite cyangwa utari warababonyeho icya mbere Jules agira ukuri kwinshi murandivuga ari fani abantu bose baramukunda ya ntangira umva byaranyoroheye kumukunda kuko ni umuntu ukundwa n'abantu ntabwo bigutera ubwoba oya ko Jules umunsi umwe igihe kimwe ukameze nyine nabonye Jarie mbona nyine ni umuntu uri open umuntu uri fani umuntu kandi uri intelligent cyangwa ufite ubwenge n'ubumenyi ntabwo ujye ugira ubwoba ko hari abandi bantu bazaprofita ibyo bintu afite bakaba bamujyana oya ntabwo byagenda gutyo kwa ko Jules nizera ko nkunda yego so rero nubundi urumva ikibazo ntabwo cyaba kiri kuri abo bantu cyaba kiri kuri Jules abyemeye ko bamuprofita so kandi nizera ko Jules atabikora Ndanyango dusubiye inyuma ho gatoya wavuze uti Jules yaje kuri Instagram arambwira ati nakonye ama video yo mu Rwanda si yose ubu yarimo aguha nimero naho urukundo rwatangira ako kanya cyangwa hari izindi etape mwabanje gucamo mbere yuko mukundana oya ntabwo ari aho byatangiye ariko ni nk'umunsi yaranyandikiye nk'umunsi kuri yanyandikiye mbere message nyibonashize umwaka so and nyibonye nibwo nahise mwandikira nanjye mbona yaranyandikiye uri mu video yo mu Rwanda ahitamereza nimero yiwe hama turavugana tuvuganye rero nk'uwo munsi twavuganye nibwo twagiye ikiganiro kinini tutangiye kuba close gutyo hashize nk'icyumweru turakundana ku munsi wa mbere kije yakubwiye cyahise kigukumveka ukumva ko ugiye kumuha umwanya wawe nubwo dutaba wose ariko na 60% ba Polo na ba Jacques na ba Yves na ba Nabi ko bakize ku ruhande je nyina akaba ari we uza mbere na kintu nago nakwibuka ikintu yambwiye ngo cyatumye nkomeza kumva ko arenze aho ngaho bose ikiganiro twagiranye bisanzwe kuba wavugana n'umuntu amasaha arenga 5 ari ubwa mbere muvuganye ni ibintu birenterese cyane yego eh mwaraganiriye kweli ya ngize amatsiko yo kureba iyo chat ukuntu yari imeze like hari ukuntu abantu bajya baganira hey hi makuru ni meza bo mu Rwanda yego ya biba biri kubo ntabwo ariko byari imeze gute rero
twaraganiriye nta nubwo twigeze twandikirana yahisemo amagara audio call yaramamagaye turavugana turavugana ndavuga se aho se ahungu babeshya abantu kamamagara video call ndebe ko yitaba yahise yifata ya mbona ndavuga hambe umuntu nyiza uko namubonaga ku mafoto amafoto ye yarafite yari umwana mpita mbonye isura ye ndavuga sha ati uyu ni umugabo arakandi kanawe najya avuga ntabwo ndibugashyireho nakwiye mu kinyarwanda by the way nuko uwo munsi amasaha atanu ntabwo nyuma yawe wiyumvishe nk'umusazi cyangwa wataye umutwe uti ubundi ibi bintu gute umuntu uri kure yanjye umuntu utandi hafi kandi wenda Paul na Jacques bari hafi aho ngaho ntago yaba byagenze ukundi kundi oya nakomeje kuvugana nawe nyine tugenda twa sorry nakomeje kuvugana nawe and then turamenyana yego ya turamenyana n'icyumweru kimwe cyonyine kirageje ko wamenyana n'umuntu muri kuvugana muhora muvugana ko yamvugishaga nk'amasaha atanu ku munsi saa cyenda nkabyuka nkamuvugisha gutyo urumva amasaha atandukanye yego ahita apanga kuza mu Rwanda tumaze icyumweru kimwe tuvuganye panga kuza kundeba so naravuze rero atandukanye nabo koko umuhungu wafashe urugendo rwo kuza kukureba nyuma y'icyumweru cyangwa nyuma y'iminsi igihe gito urumva yarashize umwaka kwandikiye urumva hashize umwaka nyine n'icyumweru cyangwa n'ibyumweru bibiri we agambye nyine kukuvugisha jure akubwiye ko azaza mu Rwanda ataje gusura famiye aje kureba Alice wabyakiriye ute nabanje kutabyemera naravuze ibi ni bya bintu by'abahungu bababeshya ntabwo yaza gute menya inyuma n'umuntu icyumweru upanze kuza kumusura nyine ni ibintu bitumvikana yego ariko nabyemeye mbonye tike ndavuga ya ndavuga ni serie ari bugere kuri ya aeroport Kanombe cyangwa akubwiye ko indege yenda kulandinga cyo gihe akiri muri check up bya bintu byose bakora hariya umutima wari umeze uti hari abantu mwari mwajyanye cyangwa wari wenyine muri ako kanya wiyumva gute wakira jure bwa mbere aho hari cya gihe cyaguma mu rugo ntago yahisaze urumva yabanje guca muri hoteli yego bikwa biriya bintu bya corona hama akigera kuri hoteli saa cyenda z'ijoro ariko nanjye ntabwo nari naryamye nari mutegereje nari mpategereje ko ari karibuze kumpamagara yahise ampamagara yatiye umuntu ukora kuri hoteli telefoni arampamagara arambwira ngo mvuga neza kuri MTN yego turavugana umuntu aza kumwaka telefone arambwira ejo mu gitondo nzajya kumufata nyine kumukora kuri hoteli yego ako nanjye urumva naraye nasinziriye gutegereza umuntu utazi isaha ari buzire yego arabigoye ubuzima bwa Aris wari mu video Vixen Arise kuri ubu ngubu uri proud kandi akaba nitafari cyangwa ibuye ibwira abantu ko urukundo ruri en distance long distance relationship ishoboka kuri ubu bumeze gute basigaye bumeze gute ni Alice wa Jire ubu abaye hate mu rukundo no hanze y'urukundo kamemo Alice wa Jire kuna bayeho ni ukubyuka kujya ku ishuri kuvugana na Jire mbese nibyo mparamo buri munsi kubyuka kujya ku ishuri kuvugana na Jire gutyo nuko mbayeho yego ndagira ngo tujye mu rugo iwanyu ababyeyi bawe bamaze kumenya ko kundanye n'umuhungu kuba kure umuhungu wenda mutajya mubana igihe kinini cyane nubwo wenda ubu yaje mu Rwanda mukaba muri kumwe babyakiriye bate narabumuberetse bwa mbere avuga ibi ni by'abahungu ni bya bindi by'abahungu bishyiga uyu muntu nago nyine urumva abanza ntago bahise babiha agaciro ariko babihaye agaciro umunsi wa mbere yagiye nanjye Jire akibimbwira nambwiye mu rugo barashaka kukubona narabibabwiye arambwira urambeshye nyine gute umuntu ntabwo muramenya nawe supanga kugenda kumwereka ababyeyi yaraje turagenda mu rugo arabashimisha cyane Jire ni umusazi arabashimisha cyane arababyinisha
baramukunda n'ubu ngo baramukunda ari giye bampamagara bambaza makuru ya Jules aho kumbaza makuru yanjye ya Urugo bishimiye umukwe abaramwishimiye ubukwe ni ryari aho Nago mama ukwishyuza ubukwe yego bahora bunyishyuza no mu rugo bahora babunyishyuza yego ni ryari rero muri ya mwaka nako uzashira ngo washira ntakoze ubukwe hari abantu ku isi mitivu mu mwaka kiganiro a comment nyinshi zaje zo kubashimira babibifuriza ko mwabana mukabyara hongo nakobwa ndakeka ngo arafasha umwanya kuzisoma muri kumwe na Jire kuko wenda kuzisoma muri wenyine byari kukubo wakuruta kuko kuzisoma muri kumwe abantu bashidikanyije ku mubano wawe na Jire bashingiye kukuba Instagram kuri ubu mu Rwanda abakobwa benshi bayikoresha like nka video vixen abantu batabakira neza bamwe babahimba amazina mabi abandi bagaya imyambarire yabo n'imico yabo niki babwira cyangwa niki batazi bibeshyeho ariko wowe na Jules muziranyeho icyo batazi nuko urukundo rwanjye na Jules rurenze ibyo byose rurenze ibyo byose babona rurenze ibyo byose bashidikanyaho kuvuga ntago babana nyine ibintu byinshi ibintu bidasobanutse urukundo rurenze ibyo byose yego aba tubwiye ko Jules afuha yego ubu inshuti z'abahungu ntago zagabanutse cyane yego WhatsApp yanjye wagira ngo ni dorotwari y'abakobwa niwo mvugana nabo gusa ntago mvugana n'abakobwa benshi kuri abahungu tuvugana nabo ku ishuri inshuti zanjye abazizi z'abahungu abazizi rero abonye nk'agahungu gashya nandikiye ndabona umuhungu nawe ariko namuzi urumva inshuti zanjye abazizi nangize mba nziza hari abantu bumva ibyo uvuga bakagira ngo Jules ahari yagutwaye gisirikare yumva ibintu byacaha kuri ibi nyereka ibi wowe uko Jules azi inshuti zawe z'abahungu niko nawe uzi inshuti z'abakobwa yanda zizi sure yanda zizi ntabwo bigutera ubwoba oya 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 ntabwo binera ubwoba yego kuko urumva niyo nahura n'umuntu akanyandikira urumva nyine kugira ngo ataza kubaho ako kantu ka dute ndabimwereka nkambwira ya kugira ngo nyine ataza kugira ngo umuce inyuma nkuri iki ubwo abavuga ko wiyambuye privacy abavuga ko wiyambuye kuba wowe ukaba wowe wa Jules cyane kuba wowe wawe ariko nkeka ko kubana bakundana ariko bigomba nta kintu mugomba guhishanya kuko niho umubano ubushingi yego niki cyakomeje umubano wawe na Jules apare yo kuba communication no kuba mwizirana cyane ibindi bintu nka bitatu byaje cyangwa bibiri byaje ewana ari ibuye rikomeye rimwe Samson atabasha gushyigura nibihe bari ikibazo gikomeye icya mbere harya numbaje ikintu ibintu bon nari nkubajije ni hari communication watubwiye ko we na Jules muvugana kenshi cyane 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 kuri WhatsApp biramahere ko wenda ubu muri kumwe urumva MTN urumva bando za nuza pack zawe nyinshi cyane wenda no guhura mukagira mugasohoka cyo kubakunzi bibaho no kuba mwizerana nyine ko amaze kubitubwira ibindi bikomeza umubano wanyu nibihe ikindi gikomeza umubano wacu ikindi gikomeza umubano wacu nuko abantu badukunda abantu benshi baratwishimira rero icyo ni ikintu cya mbere gishobora gukomeza umubano wacu kuba abantu babishimira uyu munsi ntago umuntu yakubona nk'uko turi kumwe wenda mbere ko tujyana ikiganiro akatubwira twicaye ahantu hari ikintu turi kunywa akahita abwira Jules ati namubonanye n'umuntu wambaye impeta ahanaha nyine kwa abantu bakunda nyine kukubabuzaho ijisho bikaba byabangamira umubano wanyu oya first of all iyo ngiye kugendana ndabimubwira yego urumva ntabwo nagendana ntabimubwira ntabwo ari ukuvuga ngo nuko atanyize oya nuko umumenyesha ku buryo n'ibyo bibazo byose bitabaho urumva niba nifashe nkava mu rugo ntamubwiye ahantu bazambona bazahita avuga wahageze gute gutabimbwiye ariko nimubwira Jules ngiye ahangange mu bashuti
Ya umuntu y'umuntu yambwiye yamubonye yavuga ko atubiziranye. Yego. Hari abakobwa bagenzi bawe mu nganda wo mu kigero kimwe bari kumva ibintu uri kuvuga bakavuga batari ko ari ise ntibikijire yamuhaye gute gute ari ise you know ibintu byose yabifashe akabihajire niyisigira akabanga abo bakobwa nyine n'icyo babwira cyangwa wowe ubutekereza cyo kubintu byo kuvuga ngo mu rukundo nkwiye kugira akabanga kanjye nubwo no mukunzi wanjye amenye ibintu byose ariko nanjye nkwiye kugira akabanga kanjye n'icyo ubutekereza wowe abo bakobwa ikintu ababwira cyangwa izindi nshuti zanjye urungano nuko mu gihe ukundana n'umuntu niba ushaka ko urwo rukundo ruramba ntabanga rigomba kuba hagati yanyu yego kuko ya ntabanga rigomba kuba hagati yanyu kuko hagiye habamwe amabanga hagati yanyu urukundo rugero rukarangira umishibi nange nkaguhisha ibi ya namenye ibyawe rero nkababara kwa kutabimbwiye rero ntabanga ugomba kugira ntabanga ugomba guhisha umukunzi wawe agomba kuba inshuti yawe akaba mama wawe akaba nyine akaba nk'umubyeyi akaba nyine buri ukamubonamo buri kimwe cyose yego kuburyo ugomba kumwisanzura byose ukabimubwira Jire uramwubaha cyangwa uramutinya ndamwubaha kuko utamutinya kuko ibintu atubwiye nyine n'ubu ngubu nanjye nago ndabikora neza hari n'abandi nyine batabyumva nyine bimeze nk'aho ari ukumutinya Jire atambona aha ngaha irafasha umwanya we batamubwira ibi ngibi kuki Jire nyine utamutinya gukaba umwubaho cyangwa kumwubaho bikora gute ku buryo ki abantu bataza kubyita ko umutinya icyambeje Jire ndamwuba yego mu buryo nubahamo Jire nkeka ko nye no kumubwira ikintu cyose ngiye gukora ku buryo ataza kugira dute nibyo nakubwiye anyway Jire mwaganira ibintu byose akanakariya ako mu bwana ko mu bukumi nako mu busaza yego na kintu wafungiraho umutima wawe Jire bikamugora kucyakira kira wenda wewe ugitekereza n'ukitubwire ako nagihari ya yabirahari ntago byabura ni birahari Jule yabashe kwakira yo past ahashize hawe yego bashe kwakira nago ajya mubera nk'inzozi mbi like ari ukuntu adufate nk'urugero nkanje cyo kubwira umukunzi wanjye ati wenda byari bimeze uko wenda urumva nkawe uri mu video vixeni nari umumodo bamvuga ko wenda ko ndi umutinganyi n'iki n'ibindi bitandukanye akabyakira ariko mu minsi iri imbere cyangwa mu bihe bizaza bikazamubera nk'umutwaro cyangwa inzozi mbi ibyo bintu Jire yakumenyeho agasa nk'ugira ubwoba nago uyu munsi bimubera inzozi mbi cyangwa nawe byamenye kuri Jire bikagutera ubwoba nago bikubera inzozi mbi ku buryo wumvugize mu bwoba oya kuko njyewe nkibura na Jire yego navuze hari ibintu ugomba guhara mu buzima kugira ngo ugumane n'umuntu ukunda naravuze koko niba ibintu atabikunda ugomba kubireka yego wenda na nkayindi ibindi nakora ariko bitari ibyo kugira ngo bitatubangamira nkuko nanjye ari ibyo namubwire kibi birambangamira ibiki nawe akabireka yego nyine ubwumvikane hagati yacu hari akantu nshaka kukubaza hari abigitsina gabo cyangwa abagabo muri rusange bumva ko amafuti y'umugabo nyine niyo shwa niko bigomba kugenda cyangwa bumva ko y'amazi gabaye make agomba guhahirwa imfizi nago Jire ajya yiyumva kumukunda ko mukundana like umuntu nyine uri aho ngaho umuntu munini utagomba gushyigurwa utagomba guhinduka utagomba guca bugufi bega kumva ko ibyo akora ari ibyo ngibyo bihagije ko nta bindi yarenzaho aya ntabwo nagaruka Jire ameze gusa iyo kunameze iyo akunda ikintu abagikunda rero ajya mbwira hari imvugo tujya tugirana arambwira ngo
unsaba ibyo sinakuze ni gute nkora ibyo ushaka nanjye ndeka nkora ibyo nshaka nyine twese tugahana uwo mwanya nabwiye Jules ndashaka kujya ha wenda ngira iki ya arabyumva nanjye niba mbwiye ngo arise ndashaka ikigira utya nanjye nkabyumva reka tuve kuri Jules n'ubuzima bwanyu ho gatoya tujye mu bindi amazi iminsi ari inkundura kumbuga ngo aranyambaga cyane cyane kuri Twitter sinzi niba ukikoresha cyane ntabwo nyine nyikoresha ikundira Instagram cyane kuri Twitter amaze inkundura y'abakobwa ngo birwa mu birori batazabona abagabo kuko birwa n'abahungu kw'abahungu nyuma y'igihe nibajya gushaka bazashaka abandi batajyaga mu birori bamwe basigaye nyine nyuma y'umujyi iyo mvugura yemera cyangwa wemera ko buri mukobwa ukwari yaba urujya mu birori comportement afite zose abashije kuzihuza na nico ashaka cyangwa nicyo umugabo ashaka yabona umugabo njyana uko mbyemera wemera ko kuba nemera ko ku mukobwa cyajya mu wenda akunda kubyina akunda gusohoka ibiki n'ibiki aramutse abonye umuntu akemera sinzi uko nabikubwira umukobwa reka ngufashe umukobwa abaye yifuza gushaka ariko nubundi agifite iyo character yo kunyina ari umunyabirori mu byukuri yagakoze iki cyangwa yakwitwaye te dore ko abagabo bavuga ko nubwo njyewe nawe twaba tujyana mu bitaramo like we have fun n'ibindi bitandukanye ninjya gushaka nzashaka ko tutagiranye fun uyu munsi we najire mujyana fun munafite ikiza yuko muzabana kuki abandi bagabo batabyumva nkuko nkuko wenda jira byumva cyangwa nkuko nyine mwe mwabihisemo bakumva ko kuba tugirana fan byatuma n'undi ari wowe mwe gushaka oya icyo gihe nuko nk'icyo gihe umugabo aba yaragusanze uri wa mukobwa uhora muri fan wenda yashaka kujya mu rukundo nawe ukaba nyine ugashaka kubigumamo ni ukuvuga ngo niba ukundanye n'umuntu hari ibintu ugomba kureka yego hari ibintu byababangamira mu by'ukuri ntago wakundana n'umukobwa yahuze yasohotse buri munsi yabyinanye naba sinzi wenda uko nabyita ariko ntago ari byiza kumva ngo ibaze nko kuba waso uri nko mu rugo kumva nk'umuntu araguhamagaye yewe umugore wawe mubonye ari kubyinana n'uyu nguyu so nuko uvuga rero abakobwa koko nda bagomba bashaka gushaka abagabo cyangwa ashaka kubaka hari ibyo bagomba guhara bakabikora gake wenda niba uwo muninjiye mu buzima bwe akabikorana nawe apana kubikorana na buri umwe wese yego wabashije kugumana Jules ari kure yawe murakundana birashoboka hari abakobwa batumva ko bishoboka wenda yagira Imana yahura na Petero uri mu Burusiya akumva ko anakwiye kugira John uri kibagabaga wowe niki nyine wumva ko gikwiye gufasha abantu bakundana bari kure ku buryo ki urukundo rwabo rukomera icya mbere ni uko umwanya munini uhereza umuntu kugira ngo utawanatekereza wenda kuvuga ngo ngiye kumuca inyuma ngiye gukora iki ya umwanya wose ukawumuha niba kwereka nkwereza inkuru igihe nge na Jean bitubigenze ndabyuka mu gitondo nkajya ku ishuri muri break nkamuhamagara tukavugana muri break nta nubwo mvugana nawe igihe kinini nshaka kumubwira bite waramutse gute neza nawe mfite break y'igihe kinini akaba ari kuri nko kuri video call niyo nawe ndi kuvugana n'abashuti nta kibazo nyine mba numva ko turi kumwe so urumva iyo connection ibihari ukuntu uhora umuvugisha nta mwanya w'abandi wabona niba ukunda n'umuntu muhereza umwanya wawe wose ntago watekereza kujya kumuca inyuma cyangwa kuvuga ngo ndashaka uyu nguyu ubu ngubu wabaye guhagije iyo wamuhaye umwanya abumva ko nyine batabibasha se wenda yumva ko hari ibyo akeneye like uri umukobwa ndabizi ko wenda ushobora kuba utabigira ariko bajya bavuga ko abakobwa cyane yabonye ibyo bagenzi be bakora nawe yumva ko yabikora
nko kubona abashuti bawe basokanye n'abakunzi babo kandi umukunzi wawe ari kuri muri iyo situation umuntu yakwitwara ati by'urugero nyine nk'umuntu wabaye muri ibyo bintu umuntu yakwitwara ute nyine ufite abashuti ndabona wahajya abaho yenda kuvuga ngo bo barasohotse yafite sheri we bagiye hanze wawe unagahari ari kure kandi nawe urumva nyine icyo uko kwandu bagakeneye ntago wakanga ko kantu ni keza gusokana sheri wawe muri iyo situation mu gihe umukunzi nyine ari kure umuntu akwiye kwitwara gute ntekereza ko iyo wifashe ugasokana wenda na couple cyangwa abantu bakundana mu kigare nyine uri kwitera ishyari nkeka ko ugomba kuguma ukavugana n'umukunzi wawe kuko nyine twese turi abantu naho ngawe bituruka niba utangiye gusokana na couple kandi yo umuntu wawe adahari tangira gutekereza ko ubwo inshuti zawe mukagenda mu gahavinga fan ariko ibintu byo gusokana n'amakuru umva byagutera umutima mu akantu kijinye nako kabura aho hantu ubwo siho hava kuba bavuga uti reka mfashe uri hafi ibinyeneye ababima we na iby'igice nyuma yaho naza wazabima byuzuye nago ari bwo buryo bwiza yego ugomba kumutegeka nyine rego warabyiyemeje ubwo nimba utekereza gukora ibyo ngibyo long distance relationship ntago ari yawe ntago yivemo nyine ntago ishoboye yego bisaba kwihangana bisaba kwihangana kugira ngo ukundane n'umuntu ari kure yego watubwiye ko Jules yaje mu rugo bakamukunda ndibaza Jules mu myaka nagakuze cyane nawe nagukuze cyane umuco w'iwacu abantu benshi bumva ko umuhungu ukwiye gushaka umugore byo afite hejuru ya 35 cyangwa muri 30 kandi jare munsi y'iyo myaka nawe rwose 25 wapi cyangwa iri hafi nago icyo kintu cya age mu mubano wanyu like age cyababereye imbogamizi kumva turi batoya mukumva murabitinye cyangwa turi batoya tuzakura amakosa ntabwo tuzabasha kurambana umwana afashe urugendo rwo kubana ntabwo biba bibateye ubwoba oya ntabwo biba biduteye ubwoba kuko rega imyaka ni mu mutwe kuko Jules ukuntu yitwara yego atandukanye n'abahungu bangana imyaka ni ukuri rero ntago rero navuga ngo imyaka nago yakurimite kereka uwo muntu koko yitwara nk'iyo myaka nibwo wavuga se nago nabana n'uyu muntu nago twabana nago twashokana ako jire yifata nk'abantu nk'abapapa bakuze nta nubwo ari n'abapapa yitwara nk'abapapa cyo kinaba nago bari bukeme bitewe n'ukuntu wabonye ego kuji ubu mubona gute kako wamaze kubona ko nyine kujira kuze nyine Oya, namaze kubona ko akuze arakuze arakuze cyane ahubwo birenze imyaka ni nk'iki kintu wasanganye Jules utamukekaga ku myaka afite Jules nago nagakunda ibigare nagakunda ibigare kandi ari muri cya kigero cy'abahungu nyine batangira aho bagiye mu kabari nga Jules nago yasohoka tutari kumwe nga naya nagaje soka ntagakunda gusohoka ngaho yagiye mu kabari ngaho ari kumwe n'abahungu ngaho ari kumwe n'abahuya aba ari we ari mu kazi ni ibyo nyine rero abasore bangana nawe babibasha ni bake kagusha karago twaye umutima ko kandi niki uyu munsi ugiye gusenga ndabizi wenda ujye usenga akabwira Imana uti Mana ngushimiye umugabo wampaye pe sibibaho nyuma yo gushimira Imana ko yaguhaye Jules niki kindi usaba Imana ikintu nsaba Imana nuko nabana nawe bikaduhira urugo rwacu Imana ikaruha umugisha yego ku myaka yanyu mito aze kuyita mito nyine egareka nkubwire siko abantu twiwacu bumva ko wenda niba uganira na mama wawe cyangwa na papa wawe nakubwira imyaka papa wawe yamutereteyo niyo je yagutereteye mugafata umwanzuro wo kubana nk'umugabo n'umugore urasanga bihabanye sibyo none washyeho nyine na n'ibihe turimo kwako urungano rwacu rwinshi nyago wabonye raporo ivuga ko urubyiruko rwo mu Rwanda hafi 98 bafite ibibazo byo mu mutwe by'ihungabana yumva urumva nyine abantu bagira ubwoba
we na Jules mujya mwicara mukavuga muti tuzabyara abana banaba mu gihe kiniki niki bizagenda kunuku nuku babimeze bite eh siya twicara tukabipanga tuvuga wenda nyuma y'imyaka ingese tumaze gukora ubukwe tuzabyara abana babiri ya ibintu byose tukabipanga ariko ibintu byose ni Imana ibigena izadushoboze nkuko tubipanga koko mu kubana kwanyu niki kintu cya mbere mufitiye amatsiko ni ukubyara ni ukubanza mukabana igihe kinini cyangwa hari ibindi bindi mwebwe mwamaze gutekereza nyine muvuga uti ibintu byo byacu nge ari kintu ari genge ntekereza nkibaza kera wenda narabaye umukecuru se ya nyine mu mama mukuze ufite imyaka wenda nka 40 wenda ndi kubwira umwana agenda amagare papa runaka agenda amagare wenda papa ndese papa rine agenda amagare ze kumeze nyine mba numva bisekeje ya ibyo binya bitekereza abo aje ari umu papa kuzi ufite inda ya bisekeje bo jire murabana mu buzima bw'urukundo abantu taza kubyumva kunda kagira ngahare wenda wariyandaritse nkoresheje iyo mvugo kuko uracyaba mu rugo uracyabwira mu rugo ahantu ugiye uracyabasaba uruhushya n'iki n'iki ariko uje muri ubwo buzima murabana mufitiye amatsiko kugera mu rugo mukabyara cyangwa mufitiye amatsiko kugera mu rugo mukabanza mukamara imyaka itatu ine muri aba jeune marié mbega nk'uku nguku mumeze ya lifestyle noneho nyuma yaho karibwo muzabyara aya je uko ukuntu cyambere nukubanze tukabana wenda hashira nk'imyaka itatu yego cyangwa ibiri tukabyara kubera ko ntekereza ko iyo umuntu abyakira umutwe ari byiza kuko ubona ubugifite imbaraga zo gukorera abana bawe yego ntabwo uzajya kubyara uri mu myaka 30 cyangwa 35 se umwana uzatangiye nyine biba bigoye ubutangiye gusaza no kuvunika kurera abana n'ibiki rero kubyara ni kare uti kubyara ni kare arakana ruko mujeho mu kanya urambwira uti ugitekereza jire yari yabaye umuntu w'umupapa igikoma cyaramuyobotse you know Kea nyine barazimuhaye nawe yaraguhaye Kea ntabwo ujya witekereza tayi yawe yarahindutse nabumva nshaka izahinduka nabumva nshaka izahinduka kubera iki njye nkunda kuba nanutse ubwo ntabwo uzanga konsa kugira ngo utanywe ibikoma ngo byibuhuza n'inda ntabwo nakwanga kusumva wakwanga konsa umwana wawe ntabwo nabyanga konsa ujya ugitekereza uhetse umwana mushyize mu mugongo yego cyangwa uzagiye mushyira muri porte bebe oya ari kumuheka niki Jire yamaze gushushanya urugo rwanyu nyine ku buryo kiwumva ko kiguteye amatsiko nyine ushaka nyine kubona Jire 24 muri kumwe kuva kwa mbere kugera ku cyumweru ukwezi kugashira kundi kugashira umwaka ukaza n'udukaza niki kintu nyine uba ufitiye amatsiko muri ubwo buzima bwo mu rugo wenda Jire ajya gukumbuza kuko nabonye ari umuntu ushaka gukumbuza ibintu kamera nkaho like utakiri mu isi ibi nashobora kunkumbuza twarabanye yego ntacyo kwa ko ibintu byose njye na Jemba numva nitunabana tuzakomeza tukabikora turagenda turasohoka ahantu turatembera niyo twashakana rero tuzajya tubikora kuko njye mba ndi kuvuga na Jire tujya tubivuga yego gukora tukagira abana hama hanyuma y'umwaka wenda tugatravelinga mu gihugu runaka nyine ari ibintu byacu bya wenda buri mwaka se cyangwa buri nyuma y'imyaka ibiri ya biba ari byiza rero ibyo ngibyo nta urumva ntabwo wakumbura ngo nkumbuye gusohoka kandi usohoka ntabwo wakumbura ngo nkumbuye kujya ahangaha cyangwa kandi ubikorana n'umugabo wawe yego ako kantu kabisusoreje ni fresh sana dusoza niki wabwira Jire aho kinajibwira Jire nuko ndamukunda kandi cyane kandi kuba twakundana ari kure ntabwo binteye ubwoba yego niki ushimira Jire nshimira Jire nuko yaje mu buzima bwanjye kandi akanyakira ukundi yego
nicyo musaba iki kigana gikoreshe ya ashyireho comment ikintu musaba nuko agomba gusharinga kino kiganiro yego eh ikindi musaba nuko agomba gukomeza kunkunda nkuko abikora kandi nibizigere bigabanuka cyangwa bisubira inyuma message waha abana b'abakobwa burungano nabakuze bumva ko urukundo rutakibaho abantu barahari si bahari abagabo baterekasha ari se buri abari guteta nagarabona ati nabo numugabo atumugabo umwana wo numwana wundi yumva batabagabo abo bana nicyo babwira kuko amaze kubona ko umuntu ari kure kure yamaso si kure y'umutima kandi ahamasa atagera umutima wo wahagera iki wababwira abo bana abantu nuko nababwira ko ibintu byose birashoboka yego mu gihe ukundana n'umuntu ntuzagira urwango nuko ari kure kandi kindi no kuvuga ngo uriya no muri amuhungu twarakundanye ntago byagenze neza n'uwa kabiri ntibyagenze neza uwa gatatu wimwima amahirwe ngo nawe ntibizagenda neza kuko nago bizi yego gerageza n'uwo nguwo tutarasoza gatoya mu byo wakoze byose ugeze wihajire ukamwimeramo like je niwe byanjye byose eh no ni byo n'ese hari akantu shaka kudusorezaho nabona Jules societe yakuriyemo cyangwa abaye mu gihe kinini yari ya muri Amerika na societe wowe wakuriyemo hano mu Rwanda ikintu cyalomanse then nyine iri deep cyane kuburyo kihabaho like bond hagati y'ibitekerezo even the body byumva nago twebwe inanga tuyumva cyane jire kumwiha wese kabeko mbivuga wenda ntaza kuvuga wenda ngo nabivuze nabi kumwiha wese wowe nibyawe byose nana kimusize nago yo gutera ubwo wako jire ya zahaga kuba wowe wese baramwihaye cyangwa byakomeje relationship yanyu oya byarayikomeje yego kuko hari abantu benshi bakunda kuvuga ngo iyo ukunze umuntu kimuhungu cyane ukabimwereka cyangwa we nyine murahagana ariko nago nese mwahagana gute ngiye ngukunda cyane nawe nkunda cyane nago mwahagana rero uhubwe ibyo bikomeza urukundo rwanyu ukumva ko n'ikintu cyose kije mugomba kugikemura kugira ngo urukundo rwanyu rutarangira dusoza nihe message waha abana b'abakobwa kuri Instagram nabi bakumva ko like amafoto bashyiraho agomba kuba ari sexy ariko hagataho uri burambwire ku Jules turi gusozaho ngaho akuntu Jules yakira comment cyangwa comment kuri Instagram azi kuyo comment ntago nazikuye kugira kuntu Jules yakira comment z'abagabo bandi bakunda amafoto yawe kuri Instagram noneho unambwire inama waha abana b'abakobwa bumva ko gukoresha imbuga nkoranyambaga bakiyandarika cyangwa bakagaragara nk'ibyomanzi ari byo bizatuma babona abagabo cyangwa byo bizatuma babona ababakunda kamere kuri Jules yego uko yakira comment z'abandi b'igitsina gabo bashyira ku mafoto yawe n'iki n'iki iki ukuntu yakira ama comment urumva umuntu we yandika ibyo ashatse ahubwo ikibazo kiri mu umusubiza nyine usubiza ya comment ni ukuvuga niba umuntu hunga ashobora kunyandikira umutima cyangwa agatera comment y'umutima ndagukunda uteye neza mbwiye ko nteye neza ni compliment ndavuga ya merci ariko nago wenda vuze ngo ndagukunda shyiraho imitima nge nago namusubiza ntago namutuka kuko ni ibitekerezo bye ariko nange na ikereka wenda ngiye musubije mugenda mukunda icyo nicyo kibazo ariko ntamusubije nta kibazo kirimo yego abana b'abakobwa bumva ko kuri Instagram cyangwa social media like kwiyandarika cyangwa kuzikoresha nabi abyo bizatuma bageninga respect no kubonwa n'abagabo niki babwira cyane ko wewe kuri Instagram wakoye Jules wawe ikintu bambwira nuko Instagram wenda bikoreshe nko kwishimisha posting photo by like nyine nko kwishimisha pana
nko kuvuga ngo ahangaha niho wenda abagabo bazambonera niho nzahurira n'umukunzi niho no ahantu hose mwahahurira hatari no kuri Instagram uhagenda mu muhanda mugahura ahantu hose rero ntugatekeze ko Instagram ari izagwa mugabo cyangwa ngo nambaye ubusango yarazambona nkunde hoya Okay, kukalani sawa cyane. Kwa tukizire kwa hiruwa baba njina tuke mchiganilo tukwajiranye. Harimo na jire katumusuhuze. Nungu chiganilo chirangie. Wakuyemo imanuro. Ndetse n'ibitekerezo bizima. Bibubaka. Arise na jire. Bamaranye imyaka ingahe hajya buriya. Ewa, kwa nagari myinshi. Tumaranye. Actually, na mwaka. Mwaka uzasha mkwa cumi na kabiri. Yego. Abantu nyuma y'umwaka kuba bategeza kubana. Barahuye kuri Instagram. Abantu bumva ko ni ibintu by'ubufezi ibintu byo gucabiranya ibintu byo kubeshyanya abantu babone ko hari ibintu biri serious byakunda niye couple we na jire mukunda mu Rwanda couple dukunda sini hadi hadi deo kamaze nyitekereza ya kimenye na Muyango okay kimenye na Muyango hanze y'u Rwanda hanze y'u Rwanda ni nkunda couple ya Yasimi na Dekunire ni meza cyane narenge gusoza ngira ni imana iho umugisha urukundo rwanyu ngiye gusenga ngiye ndibyo kuyikubwira kuko nakanukije inyori ngiye mfite afite kanukije inyori birabareba reka tubivuge imana iho umugisha urukundo rwanyu cyo nicyo cyambere imana ikurinde rejire kandi nawe ikurinde inarinde we kubgajire kindi imana ihe inzozi zanyu kuzabimamo kandi kindi muzarambane kugira ngo abantu bazamenye ko nubwo imbuga nkoranyambaga zaje mu byukuri azidufitiye akamaro kandi zanatwubaka mu buryo bumwe cyangwa ubundi kindi cyanyuma imana izabaha amafaranga urukundo n'abana yego murakoze murakoze cyane namwe